Yani hene yako duhuri riyonji yacu tukabirangiriza iyo ngiyo. Ariko atari hano hafi. Kandi kujyayo biroroshye dufite Rwanda Air ntabwo tukigenda n'amaguru. Ubundi twaruhaga tugenza amaguru cyagiye guturuta ubunini inshuro 89 tukakigenda amezi 9 twa tugeze aho gihana umupaka n'ikindi. Amezi 9. Ariko ubu Rwanda Air hakamanuka twe. Tukarangiza ikiraka tukagaruka twibyinira insinzi.